haleluya imirimo ya iragaragara mu buzima bwacu haleluya haleluya zamuri mani cyubahiro haleluya kugirwa yagucijije haleluya kugagakiza kawe yaguhaye haleluya haleluya Thank you.
Kuramya kwacu uyu mugoroba wumve gusenga kwacu uyu mugoroba wakire amashimwe yabera bawe babandi wagiriye igoligota ku musaraba babandi wameneye amaraso atagira inenge nibazamura amajwi yabo bashima uyu munsi ndagusaba ngo wumve gushima kwabo wumve gushima kwacu Umve gushima kwacu umve kuramya kwacu uyu mugoroba utwemerere umve gushima kwacu mwami Yesu tuvuga ngo nubuntu bwawe bwadutarurukanyije buratuzana nubuntu bwawe bwatuzanye nubuntu bwawe bwatukunze n'Imana nubuntu bwawe bwadukuye mu butayu butagira amazi mu ruzerero rwo mu buryo bw'umwuka ubuntu bwawe bwaratuzanye ubuntu bwawe bwabaye ikiraro hagati y'ubutabera bw'Imana Data n'urukundo rwayo ubuntu bwawe bwatumaze inyota y'isi isi tumereye nabi ubuntu bwawe bwaratuzanye Tunywa ku isoko yawe dushira inyota y'ibyo hanze aha ubuntu bwe bwatumye ubuzima bwacu bugira icyerekezo ubuntu bwe bwatumye tumenya ko wowe Yesu uri impamvu yo kubaho kwacu haleluya haleluya ubuntu bwawe nibwo butugiza bo turi bo ubuntu bwe nibwo butuzanye mu nzu yawe uyu mugoroba Ubuntu bwe nibwo butumye dufite amahoro dufite ubuntu bwawe ntitwabuvuga ngo tuburangize ariko ubuntu bwawe ni bwinshi burasesekaye ubuntu bwe nibwo bwatumye utatunena dusa nabi nibwo bwatumye udutegera ibiganza utubera Imana y'amahirwe ya kabiri ubuntu bwawe sinabuvuga ngo mburangize ubuntu bwawe ni bunini ubuntu bwawe ni bwinshi twisanze mu bugambi w'ubuntu bwawe twisanze twaramenywe nawe twisanze twaratoranijwe nawe muri Kristo twisanze tuba mu ntekerezo zawe oh haleluya haleluya uyu mugoroba wakire kuramya kwacu umwami uyu mugoroba wakire kuramya kwacu Yesu ni byiza ngo wakire kuramya k'ubwoko bwawe icyubahiro n'ubutware no guhimbazwa byose ni ibyawe uhereye uyu munsi tubyatuje aya magambo no kugeza ibihe bidashira mu izina risumba yandi mazina rya Yesu amen umurongo ngira ngo dusome numurongo dukura mu rwandiko Paul yandikiye itorero ry'i Korinto rwandiko rwa mbere kandi turebe mu gice cya mbere dusome
Bakorino wa mbere rimwe mirongo itatu n'itatu na rimwe. Katusome mu izina rya Yesu. Nibaha kuba muri Kristo Yesu. N'Imana ibaha. N'Imana iduha. Iduha iki? Kuba muri Kristo Yesu. Iduha kuba muri Kristo Yesu. Waduhindukiye ubwenge. Ako kantu niko maranye ibyumweru bigera kuri bine kamereye nabi. Niyo iduha kuba muri Kristo Yesu. Waduhindukiye ubwenge. Hanyuma uwo Kristo Yesu jyewe nawe abamwizeye kandi by'ukuri uwo Yesu yaduhindukiye, yaduhindukiye ubwenge buva ku Mana. Buva ku Mana. Ndatekereza tudatinze cyane aka kantu ngo yaduhindukiye ubwenge buva ku Mana harimo ubwiru bw'ubukirisitu. Uta ubisomye uca hejuru twataha, ariko nanone uhisemo gukambikaho ukumva icyo umwuka akubwira, urasanga ubwiru bw'ubukirisitu. Yesu yaduhindukiye ubwenge buva ku Mana gute? Soma itatu na rimwe. Kugira ngo bibe nk'uko byanditswe ngo. Yego. Wirata yirata Uwiteka. Kugira ngo bibe nk'uko byanditswe ngo. Uwirata we yirate Uwiteka. Amen. Tumaze iminsi tuganira ku ijambo rivuga ngo Yesu Kristo niwe gusa ukuremo ibindi. Niwe gusa waduhindukiye ubwenge bw'Imana. Noneho rero ikindaje ishinga gitumye nkurikirana cyane ni ikibazo ngo byagenze gute? Yahindutse ubwenge buva ku Mana kuri twe. Koma gute? Gute? Intego yanjye y'uyu munsi ni uko umukirisitu wateranye hano uyu munsi yataha nibura ajyanye igisubizo cy'iki kibazo. Yaduhindukiye ubwenge buva ku Mana, yego, ariko se yabikoze ate? That is the question today. Imana idufashe niduhe igisubizo cy'icyo aba ari ryo jambo utahana, aba ari ryo utahana iryo gusa, kandi ifite icyizere. Uwa umukirisitu wakumva neza ibyo byamwambutse ibihe byinshi mu bukirisitu bwe muri nosi y'akavuyo. Paul aravuga ngo niyo iduha, niyo ibiduha kuba muri Kristo Yesu. Ariko akavuga ngo uwo Yesu yaduhindukiye ubwenge buva ku Mana. Ndagira ngo nifashishe amadefinition amwe n'amwe nahawe n'umugabo w'Imana. Turicara turayaganira nsanga koko ndemeranya nayo. Turagira ngo turebe amagambo atatu. Ijambo rya mbere ni ubuhanga, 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 ubuhanga. Ijambo rya kabiri ni ubumenyi. Irya gatatu ni ubwenge, ubuvugwa muri Bibiliya. Yaduhindukiye ubwenge. Tuvuge ngo haleluya. Aya ngaya atatu ni ibintu bitatu iyo biri mu muntu bavuga ko yuzuye. Nguriya muntu ngo arashyitse ngo muri we hajya hagaragaramo ubuhanga, afite ubumenyi buragaragara uko akora ibintu, ngo kandi afite n'ubwenge. Umugabo we yaravuze ngo ubuhanga ni iki? Aravuga ngo ubuhanga nta shuri babwigishamo, nta kaminuza yigisha ubuhanga, nta segondere biga mu buhanga. Aravuga ngo ubuhanga n'ubushobozi umuntu agira muri we bwo kwakira ubumenyi.
the capacity to receive the skills. Ubuhanga bisubira barabango nubushobozi buba mu muntu bumushoboresha kwakira ubumenyi tukajya mu ishuri tukiga twese turi 70 twigira mu ishuri rimwe umwarimu ari umwe environnement imwe byose bimwe bisa bagatanga ibizamini bimwe tugakora duhawe igihe kingana hanyuma resulta ntizibe zimwe umurikiranire mu ndebere tukicara ku kizamu amaze tugakora twese hanyuma wajya kubona ukabona umunyeshuri umwe yabonye 97% ngo uwamukurikiye ngo yabonye 78% ndagira ngo wumve iyo range ni iki cyabayeho bigira hamwe bigishwa n'umwarimu umwe muri conditions zimwe ni iki cyabayeho factors ni nyinshi reka turobemo imwe gusa nta kindi kigaragaje itandukaniro n'ubuhanga umuntu afite n'ubushobozi bwo kwakira ubumenyi umuntu arusha undi urabihakana umuntu akakurusha gusa kwakira ubumenyi kandi ukabyemera aravuga ngo naho se ubumenyi bwo ni iki aravuga ngo ubumenyi ni ukuri cyangwa ibinyoma by'ibyo twiga mu madisipline atandukanye none se ko ndeba mu ndeba mwese abanyuze mu mashuri aha ntago muzi teore y'umugabo bita Charles Darwin iyo bita ngo ni Darwinism theory teoriye ntimuyizi ihakana ko Imana yaremye ibyo ntimubizi se mutabizi mutabi Kigali ngo nta Mana yaremye ni kwavuga ngo habaye ikintu cyitwa Big Bang ngo ikintu cyavuye gutya muri space ngo kiragwa ngo isibaho icyo kintu cyo ni igiki bavuze cyo cyaremwe nani cyo cyaje gite aho cyaguye hari hehe wakurikirana umugabo agatakara he gets lost in the midst of nowhere na wakabura ariko mu mbere Imana data icyubahiro ko yaduhaye kuyimenya muri Kristo hanyuma arabango ubumenyi bwo ni ukuri kw'ibyo twiga cyangwa ni n'ibinyoma by'ibyo twigishwa ese umuntu ukubwira ngo ntabwo ari Imana yaremye umuntu ngo habayeho evolution ngo yudu species yudu koko runaka ngo twitwa chimpanzi chimpanzi ko tuyibona iri complete mbere yuko iba complete yo yari iki wakurikirana ugasanga iyi teori ni ikinyoma sicyo ahubwo amakuru nyakuri yizewe ari mu itangiriro rimwe 26 arango reka turemo umuntu mu ishusho yacu ngo ase natwe nibamara batware ubumenyi rero ni ukuri cyangwa ibinyoma by'ibyo twigishwa urumva reka none se niba bimeze bityo ubwenge ni iki siho wadusome ngo yaduhindukiye ubwenge ubwenge ni iki ubwenge yavuze ngo ubwenge ngo nimurebe se ngo ni ubushobozi bwo gushyira ubumenyi mu bikorwa ni ubushobozi it's the capacity to practice the skills hari abantu tugira babahanga barusha abandi hanyuma bakabarusha ubumenyi bwinshi bagera muri faze ya gatatu bita ubwenge tukababura ufite ubuhanga bwaguhaye kugira ubumenyi bwinshi ariko iyo utabasha gushyira mu bikorwa neza ubwo bumenyi
Uri umuhanga w'umumenyi gusa ntabwo uri umunyabwenge. Nagiye ahandi kwa muganga rimwe, noneho kwa kundi bakwakira ba ukahava ujya muri office ya doctor, office 2, office 3. Ngo ngere muri office banyoherejemo, nsanga umuganga aramwita akantu kandi bashyiramo umuyonga kari imbere yiwe, arashishikaye. Nuko noneho aho bgaho muri cyo muri ofisi yiwe itabi ribanza kunyica ubwaryo, ndavuga ahaho yamagara atewe hejuru umuntu asamaye n'undi agasamaye, ndavuga ntago numva nihanganiye itaba reka mbesotse. Noneho umuhanga w'umumenyi abanze arangize igitari, nze kwinjira, ninjiye yarangiye sanga arakorora bimeze na muri make mutakariza icyizere cyo kumvura. Numva nta nsanga niba ari umuhanga nta kibazo afitanye nibyo, niba afite n'ubumenyi nta kibazo afitanye nabyo, ariko ikitwa ubwenge cyo ndagikemanga, icyizere cyo kumvura ndagitakaza ndagenda. Nuko byagenze, Bibiliya yavuze ngo niyo iduha kuba murinde muri Kristo Yesu. Ariko noneho Kristo nawe umva rero umva formula ngiye kuyizana, ngo Kristo niwe waduhindukiye ubwenge kandi buva ku Mana. Tuvuge ngo haleluya. Byagenze bite bene data? Byapfiriye mu itangiriro gatatu, ibyo bitangwa the fall of man, igihe mwene muntu yakoze icyaha cyo kwigomeka kuwamuremye. Hari umuntu wavuze ngo n'uwo mukozi w'Imana yaravuze ngo iyo wirengagije uwakugize icyo uri cyo ngo ubutakaje insobanuro z'uwuriwe, kugeza igihe wowe usubira guha agaciro uwakugize icyo uri cyo, nibwo uwuriwe asobanuka neza. Umuntu aragenda yikura ku wamuremye, arigenga, aba independent, aravuga ngo nanjye ndamutse ndiye kuki yambujije ngo nanjye narezona nkayo. Mu by'ukuri arifuza icyo afite, kuko Imana yamuremye ngo mu ishusho yayo ngo ase nayo batware, aho harimo ubumana bwose Imana imuhaye. Hanyuma aravuga ngo oya, uwo ni Satani, oya, buri Imana ntimuyizi, buri Imana ntimuyizi, iragira ngo mutamenya icyiza n'ikibi. Bararya batandukana n'ubwiza bw'Imana. Hanyuma rero bwa bwenge ndashaka kubutahura, nimurebe ako kanya barya ku giti, barya ku giti, nimubarebe. Hanyuma igiti bariyeho nicyo cyabatandukanije n'uwabaremye. Batandukanira hehe? Batandukanira ku giti, ku kibazo cy'imirire. Hanyuma habaho ikibazo gikomeye, ngira ngo mwese abaje mutege amatwi mwumve, ikibazo kiba kirabaye. Havuka ihurizo rikomeye ritabonye undi muhanga warisobanura. Dore ngiri, shaka ko mwiga ijambo ry'Imana. Ihurizo ryabaye ni iri ngiri, hari ikintu igisubizo cyari gikenewe, byari uguhuza ubutabera bw'Imana, God as God of justice, Imana nk'Imana yo kurengera ijambo ryayo no kugarida icyo yavuze. Hari ikindi kintu cyitwa urukundo rwinshi Imana ikunda umuntu wayo yiremeye. Byari bibiri, hakaza icya gatatu n'ubuntu bwayo busaza. Havuka equation ikomeye
Imana ngo irihuta vuba ibirukana mu ngo bya Eden. Logique zivuga ngo byaru kugira ngo batongera gukora irindi kosa bakarya no kugiti cy'ubugingo bakaramira mu cyaha byiteka. Murahari nimana. Hanyuma havuka equation ikomeye. Yohana, Yohana, Yohana. Abibona mu byahishuwe gatanu. Ari Patmos. Ngo wari ku munsi w'umwami ngo ari mu mwuka. Hanyuma ngo ijwi ravuga ngo Yohana we, ngo icyo ubona ucyandike. Ngo yagiye kubona ngo ngo abona mu ijuru habuze n'umwe wake muri icyo kibazo. Ngo abona abamarayika batinya no kumbura igitabo. Ngo abona n'ibizima ntibirebaho. Muri make habura umuntu n'umwe n'icyaremwe na kimwe cyabona igisubizo cya equation. Hanyuma ngo atangira kurira arizwa n'uko umuntu atandukanya n'Imana completely. Bibiliya ivuga ngo agitangira kurira ngo ijwi riranguruye rya marayika w'Imana ngo riramubwira ngo humura Yohana wirira ngo mbonye intare yo mu muryango wa Yuda igishitsi cya Dawidi araneseje ngo araneseje ngo kabyara ngo arabyemesha ngo arabyemeye ngo araneseje ngo yemeye kubumbura kiriya gitabo cy'imibabaro ngo kandi akamena n'ibimenyetso birindwi bigifatanishije. Bibiliya ni kwivuga Yohana asubizwamo imbaraga no kubona ku isi ibonye umucunguzi. Mumpe imbaraga dushime Yesu tuvuge ngo haleluya. Maze isi ibona umucunguzi. Maze equation itangira kubona solution. Tuvuge ngo haleluya. Umva icyabaye se. Noneho Yesu avuga ngo Imana Data ngo kubyemeye uramucungura gute urakoresha iyihe methodology ura kubyemeye umuntu uramucungura ute practically urabigenza ute. Aha rero niho nkunda cyane. Aha niho niho ibyanditswe burya bivuga ngo yaduhindukiye ubwenge ngo buturuka kuma. Aha ndahakunda cyane. Reba uko yavuze. Reba uko yavuze se. Wari wibaza mu Kristo bwawe ngo yibaze impamvu Yesu yemeye gucungura umuntu yabambwe ku giti. Wari wabyibaza. Iyo abambwa ku gikuta se abaroma ko bari barubatse. Akajya ku gikuta. Iyo abambwa ku ibuye se. Iyo abambwa se ku bindi bira items ni nyinshi. Naguhishura ibanga kuwa kane reka ryature uyu munsi. Yaravuze ngo uko ngiye kubikora n'uko Data wambyaye we. Utandukana n'umuntu mwatandukaniye ku giti. Ariko mwamwumvise? Murahari ntimuhari? Murahari neza? Data wambyaye. Utandukana n'umuntu wiremeye. Mwatandukaniye ku giti. Ku giti niho habaye ibibazo. Hanyuma rero nanjye ninjya kongera kuguhuza n'umuntu wiremeye ndajya ku giti. Ndajya ku giti. Ndajya ku giti. Ariko murafashijwe. Ubundi nibavuga ngo nibakubaza ngo Yesu Kristo yaduhindukiye ubwenge uva ku Mana gute? Nuko yabonye igisubizo cy'icyo kibazo. Tuvuge twese ngo haleluya. Yandikira aba Efeso mu gice cya mbere twarakize igitabo cy'aba Efeso. Aravuga ngo yarabamenye kera ibatoranyiriza muri Yesu. Iryo jambo naracukumbuye nsanga riravuga ngo kudutoranyiriza muri Yesu. Si bimwe by'abakaruvanisti ahubwo ngo bisobanura ngo yatumenye kera imenya ko na solution izaba umusaraba. Aravuga ngo
watandukaniye n'umuntu wawe kugiti niba nduwo kubahuza reka nje kugiti ariko ahimbazwe utavuga ngo nibyo mwisezerano rishya gusa urebye ukuva igice cya karindwi umurongo w'umunani igiti gitangiye gukora akazi baba hicyanditswe gitangiye gukora akazi itorero ry'Imana riri mu bunyage mu Giputa Mose aragiye kubacungura ngo agereyo imbere ya Farao afite igiti imumurebe si igiti afite igiti hanyuma Imana yamuhaye formula yuko akoresha igiti ngo agereyo arambika igiti igiti akirambika imbere ya Farao akirambika ari igiti mukanya gato ngo gihinduka inzoka kandi y'imbaraga ya misiyo y'Imana hanyuma Farao araseka n'abakonikoni ngibyo natwe turabirenze abakonikoni nabo ngo barambika uduti mwicungurwa ry'umuntu hajya haba uduti ariko hakaba n'igiti noneho ngo barambika uduti twabona twa duti ngo tuvamo ubuyokayoka hanyuma inzoka yavuye mu giti cya misiyo ngo iradusakoma twose iratumira ntiyanahaga iraturya twose isigara igifite apeti reka mve ku giti baracunguwe baragiye ngo bagere hagati mu butayu ahitwa ngo bagere ahantu hitwa Imara basanga amazi yaho ngo ararura yuzuye ubusharirwe Imara gendama Imara ni mu kuva 15 baragiye amazi y'Imara ngo ararura ngo banyweho bose barabihirwa ubuzima bumerana Mose abwira ya Mana ngo ahaho ndabikora nte Imana iramubwira ngo shaka igiti nyamara uyu munsi hari umwizero uri bukunda umusaraba shaka igiti afata igiti mukozi w'Imana anakamata mti anautia ndani ya mai mabovu amazi mabi anatia ndani muti ashyiramo igiti hanyuma ngo ashyiremo igiti kimanuka n'ububasha buhomanura amazi amazi arahumanuka ngo bongere kunywa banywa amazi yahumanuwe n'igiti sinzi wenda wowe jyewe nzi ibyanjye utaramenya Yesu ubusharirwe bwari bwuzuye ubuzima bwawe nta wabukantifia nta wabona umunzana bupima sinzi ibyawe nzi ibyanjye ariko ubusharirwe bw'ibyaha buragatsindwa busharirwe bw'ubujiji busharirwe bw'ubugome busharirwe bw'imijinya aba hari ibintu bibyiganira mu buzima bwawe utaramenya Yesu sinzi mwebwe ariko nge bari barambwiye ngo kurwana ngo simbaraga nicyo kintu bambwiye barambwiye ngo kurwana simbaraga ngo kurwana ni ugushyiraho umwete ngo no kwisobanukirwa ugakura urya izo nyigisho z'ibanze najyaga ntekereza ko uko wabungana kose hanyuma nta mbaraga yakura ubwo busharirwe mu buzima bw'umuntu nta mbaraga yakura ubusharirwe bw'ubupfubyi nabwiye madamu ndamubazane impamvu mbivuze yabinyemereye twabivugaye nimugoroba ndabura nti mbwira mbere umushumba unyigisha ibyanditswe ati musomera cya cyanditswe cyo mu senimigari ngo urugo n'amatungo ngo umuntu abihabwa ngo n'ababyeyi ngo ariko umugore mwiza we
ngumuna muhabwa n'Imana ndamubaza ngaho nyigisha ibyanditswe akagapariti ka mbere kiri jambo karankorera mu buzima bwanjye ariko murahari murabikigane ndabona urugo n'amatungo umuntu ahabwa n'ababyeyi tutarajya ku bindi mbwira niba biri applicable in my life arande basanga nabisi arambwira ngo ngo nyamara ariko arambwira ngo nyamara ngo nje ndumva nabwo cyanditswe cyakora mu buzima bwawe ni se gute arambwira ngo ansomera ikindi ngo none se ngo imana ngo siyo se w'impfubyi ariko wamwumvise mera nkaho mfashwe hanyuma anyongera kandi abonye mfashwe anyongeramo akandi arambwira ngo akandi ngo none se ngiyo dukijijwe ngo ntituvuke ubwa kabiri mu muryango wundi ngo w'abana b'imana ambwira ibintu ndayamanika ni iki kindi cyamara ubusharirwe bw'ubupfubyi mu buzima bw'umuntu ni igikize Mose ngo yafashe igiti agishyira mu mazi arura yabuze ubuzima ngo akigeremo amazi agira ubuzima abayanyoye babona ubuzima Yesu yabwiye umusamariya akazi muri Yohana ubutumwa bwiza 4:14 aravuga ngo unywa kuri ayo mazi uvomye ngo azagira inyota kandi ngo ari kunywa kuyanjye nzamuhawe ngo ntagazongera kugira inyota ukundi ngo kandi aya mazi njyewe ntanga ngo azahinduka isoko idudubiza iva mu nda ye ibyo ngo yabivugaga yerekeza ku mwuka wera dushimire Kristo niwe mazi amara ubusharirwe reka twigire imbere mvuge ku giti usoreze ku musaraba iyo urebye mu kubara 21:9 bageze mu butayu ngo inzoka zibadukamo zirabarya ngo z'ubusabwe bwinshi hanyuma ngo bakaribwe n'inzoka bagapfa Imana ibwira Mose ngo mfite igisubizo cy'icyo nacyo Mose ati ni iki ati ni igiti igiti giciye ibintu abara ati cura inzoka mu muringa Mose we nkwereke numara gucura inzoka mu muringa ntuyimanike ku ibuye oya ahubwo urebe n'igiti nacyo umanike inzoka ku giti umwisirayeli uzajya uribwa n'inzoka izi zibarya bagapfa nimuruma ararame arebe igiti aba teolojiya baraha komantere zivugwa kwinshi reka mbabwire icyo nemera hari ababwiriza uyu murongo bavuga ngo igihe bararamaga bakareba inzoka icuzwe mu muringa ngo nibwo babonaga gukira jyewe nemera ko imbaraga y'Imana yari inyuma yo gukira kuwariwe n'inzoka ntago yari mu nzoka y'umuringa ahubwo yari mu giti kimanitsweho inzoka y'umuringa mu buryo bw'ubuhanuzi iyi nzoka n'igiti kimanitswe mu butayu umuntu wariwe arebaho agakira yavugaga Kristo n'umusaraba na significance ibirimo ntago ari inzoka y'umuringa ni igiti imanitsweho ariko mushimire umusaraba kuva 20:1 igiti nacyo ni ibintu byantangaje bageze ngo aho babuze amazi inyota ngo yabishe mu butayu ngo bagire ibibazo Imana ibwira Mose ngo uragarutse kandi undi ati ndagarutse abantu bawe inyota irabamaze bamereye nabi Imana irambwira ngo none se ufite iki ntufite igiti jyana icyo giti
hanyuma nimurebe hano ugikubite ku rutare abantu banje amazi araza banywe amahoro atahe aha hajya haba scenarios zibiri scenario ya mbere ni igiti Mose yakubitishije scenario ya kabiri naho yakubise biriwe ngo yafashe inkoni ye ayikubita ku rutare hanyuma ngo urutare rutobora amazi abantu baranywa bashira inyota byombi biruzuzanya yaba igiti n'umusaraba yaba urutare ni Kristo niwe soko tunywaho inyota igashira ndagira ngo abakristo b'abanyabwenge nonge ngira ngo abanyabwenge muri umvisho yego na abaryama muri rigori na abashyira ubumenyi mu bikorwa ndatekereza ko uyu munsi hari abakristo bari bu babanyabwenge bataha bumvise umumaro w'umusaraba wa Kristo yabambweho mu buzima bwabo urumva ngo bashira inyota reka tujye mu bami ba kabiri igice cya gatandatu umurongo wa mbere n'uwa gatandatu mbabwira kam abami ba kabiri gatandatu umurongo wa mbere n'uwa gatandatu dore umupastori bita Elisa n'abakirisitu ngo abana b'urubyiruko mu itorero ngo baravuze ngo aha hantu turi dusengera ngo ni hato mbese nta keza katari twe no gufata gahunda yo kwagura itorero dufite n'undi mushinga mugari wo kubaka irinini niyo niyo ibyo bibazo byaje byo kuba abantu ari benshi babyigana baramubwira ngo Pastor Elisa watwemerera tukamanuka kuri Yorodani tukajya gututira ibiti tukagura urusengero arabashima ngo mutekereje neza abasha ngo mutekereje neza ngo gaho nimugende bajya gutsimbura umujene umwe arababwira ngo nimuhemuretse sha ngojya kidogo ba bandugu batise niki iby'urubyiruko ntimwamenya iby'abajene ntiwamenya reka tumusabe nadukundira tujyane nawe bakenera guidance y'umushumba hanyuma baraza arambwira ngo wadukundira tukajyana Elisa arababwira ngo nta kibazo nimuhoshi tugende barebe bagende barebe baragende umwe muri bo ngo atira intorezo arayitira muri quartier ajya ngo bageze kuri Yorodani mu biti baratema batema kabiri gatatu intorezo batiye igwa mu mazi irabura yikorera amaboko aravuga ngo ndapfuye ga pastor we ndapfuye ga pastor we pastor ndapfuye ga bigenza bite intorezo irarigise mu mazi ngo kandi pastor si yanjye ni ntirano ndajya he ndatahe ko binshanze ga mushumba Elisa arababwira aramwira karume toi mon fils ikarume gatoya nkwereke Elisa aragenda ntiyareba itafa areba igiti ariko iki giti aca igiti agira ingeri ibyo bita ingeri agitema atya afata ingeri yo hagati afata igice cy'igiti arakijyana reba se araza areba umusore wa jumari wagize ibibazo ngahoma nyereka iguye he twahavanye isomo nubwo tutarirambuye rivuga ngo kubaza ngo iguye he nyereka higuye bisobanura kwereka Yesu aho bipfira mu buzima bwawe nyerekaho yaguye sha ngo pastor ngo byapfiriye aha n'ukuri ngo n'ukuri simbeshya ngo naha byaguye arambwira karume mon fils ikarume gato afata cya giti akimanurira hahandi neza byapfiriye hahandi byapfiriye akimanuriramo ngo akimanuriremo igiti kimanuka n'imbaraga z'ubumana ndagira ngo urebe the magnetism theory yakoze hano hantu kimanuka n'imbaraga za rukuruzi nticyahusha intorezo ngo irareremba hanyuma irerembye pastori ntagarebe wayifashe
abwira wa musore ngo ngaho yifatire ngaho yifate sora rambura ikiganza afata intorezo amahoro arata amahoro arata abantu bajyaga batumva impamvu z'umusaraba sinzi ko wasohoka hano ugifite ibibazo n'umusaraba wa Yesu amahoro arata none se mwaretse mwaretse nkasoreza muri Yohana ubutumwa bwiza 15 nkasorezaho aravuga ngo ni Yesu uvuga ninge muzabibu kandi data niwe nyirawo ngo ariko nimuhumure ngo kuko namwe abanyizeye ngo namwe muri amashami yanjye mwamwumvise mwamwumvise noneho na ubwe yihamije ko ari igiti tuvuge ngo haleluya arango ninge muzabibu w'ukuri kandi data data niwe nyira nyira umuzabibu arango kandi namwe nimuhumure kuko namwe muri amashami yanjye nabwiye abizera ndavuga ngo ntabwo ari akazi k'amashami kwigaburira amazi nuko nyine iri jambo ndibwiye abakirisitu banyuma ya saa cyenda ariko ubundi rifite imbaraga ntabwo ari akazi k'amashami kwinyunyuriza amazi no kwishakira imibereho ntabwo ari akazi k'amashami kwirwariza kutafuta maisha kushindikana na maisha kulia na kushoto ntabwo ari akazi k'amashami guhangayikira uko azabaho ejo oya ni akazi dabore kuwaremye amasoko na basement y'isi akayishyiraho amazi adashira ni akazi k'imizi y'igiti cyane cyane wa wundi muremure ko buzobinga amazi hasi ni akazi k'igihimba gikora nk'inzira y'amazi hanyuma iby'imana yagennye nk'ibitunga amashami ababishinzwe bakabikora akazi k'amashami ni ukwakira ibivuye ku mana aravuga ngo aha ntitwigisha ubunebwe no kudakora turagakora kugira ngo ibyanditswe byuzuzanye dukore n'umwete imana izaha umugisha imirimo y'amaboko yacu ariko iyi context ntago amashami ahangayika ngo abure amajyo ngo usange umwizera ari hafi gutakaza kwizera kubera imibereho nkaho imana itakoze formula kera yuko uzabaho na mbere yuko ubaho arababwira ngo ndi umuzabibu ngo ariko namwe nimuhumure ngo muri amashami yanjye ubundi niyo nsobanuro zihaba niba ndi ishami ry'umuzabibu ariwe Kristo Kristo kandi nk'umuzabibu nyirawo akaba ari Imana Data umuremyi w'imisozi minini n'udutoya Imana y'imbaraga ikaka imisozi ikaruka amabuye y'agaciro mu gitondo uwaremye amasoko ahadakama Imana yasize imigezi ikayiha amerekezo imigezi ntiyigisha impaka niba uwo Data ari we nyiri umuzabibu nkaba ntewe ku muzabibu ejo hawe harashinganye ejo hawe harashinganye